None se ubu bumenyi ufite uje ugerageza kubwigisha abana wabyaye hariho abana ne bananyegera bamwe ariko hariho abana babuze ukuru bigisha nawo ariho muri bamwe ariho bazaza sindi hariho barahara bamwigisha bamwe ntibankundira bayagenda kukibera kwabo hariho itarangaha yikorera akazi k'ubuhinzi ubu nawe ariko arifasha za makadamiya zaramufasha ibyo za makadamiya arakize cyane kandi ijyanza n'intara twatugiye muri kenya niwe mfura yanjye hanyuma noneho muzeri nk'iki aha ubona nyura hano ngaho inyuma hariya gufata hariya ku musaza abanyarwanda b'ubu barimo gusuzugura ntabwo bubahana nk'abakenya harareba umusaza nk'uyu bakatera umugeni bati ufite uri iruhande ariko abakenya bubahaga umusaza amafaranga yacu y'abasaza abandi bayafashe ariko amafaranga yacu y'abasaza leta ya kagame ko yatanze ku kimwe mutayaduha ntabwo uri kuyabona se ntayo baguhaze ntayo ba aba ni senti kandi njye nakoreye amasenti twe tugitangira twakoreraga amasenti tukabaye amasenti kiriziya twayubatse y'ururindo twayubatse dukorera amasenti n'amakubitanyo
ariko Kagame yasohoye amafaranga wagira ngo umurenge wa Karenge nta musaza uba mufata amafaranga nta n'ubu yabibwirwa n'iki hariho n'umusaza wavuye hano twandika ngo nimuze mujye babandike mujye gufata amafaranga turagenda barandika turagenda umusaza umwe agwaho umugore niwe wagiye ajyana wagira ngo rero leta yacu harimo ibice bidakorana na Kagame none se Kagame yatanze amafaranga nkanjye ufite imyaka ijana n'umunani ngure n'isendi bikatuyobe bakanshyira mu cya gatatu nshaje mbabwe nabyo narabiburanye bageze bapfa kumfesoni banshyira mu cya kabiri nzanira yaka yanjye muri iki noneho mburana nabo ntajya mburana nabo bagitifu bakabona nageze ku butaka bakabuzindu no kwiruka ndiruka cyane narirukaga cyane kugira ngo hari n'icyo gituma navunitse amata n'inshinge twiteraga kera twatera za esansini z'abafaransa zatumye nabo sansinine z'abafaransa utanimangwayoarizo zanciye uramuze barakomeza uvugishwe ekiravuga ubwo mbaho gutyo ndaho gutyo amafaranga sinayabonye ibyo ndabizabiswe nzi kuzikora mbonye ibikoresho mbonye untera imbaraga nta kwikorera nkabona utujyo tunzunga iyo wicaye urakora neza iyo nicaye ndicara ngakora neza nkanyuma kurira utuntu bicaye kohereza ku masoko nkabona sina nindamuka muhuye nawe nzamukubwirira iki nirangarama sina Gerard uzamubwire uti wa musaza simeho aracyari n'akamaro barabonana akamaro nawe ari mu nyagasenyi hano hepfo ariko nawe aramuzi niwe wayigaragaje uti simeho aracyariho wa wundi watekaga imigati akawohereza nyirangarama ninjye wayifunguye nyihaba base wabo nyohereza imigati najya gusimbuza hari abantu ba kera bari bahari bari bafite ubucuruzi mvuye mu Buganda na hano nari narahubatse yanyo yarambwe mu kinyo ni mugo mutiwe na rindi gukina ku rugo ane ba bashaka gukinisha ko sajya mu gihe kubera inkwi z'iki gihe n'ukonona ishyamba sinari ba mu bampu cyayituma nari hetse aho ubundi njyewe mfite ibikoresho uwampe igishoro ngomba gukora byose utu tuntu nakora ibyo mu Bahinde se byari cyane mfite ibindi nkora mu Bahinde za Jeremiza gatiya papura cewuyo jerebi monta barifi n'ibi byinshi mfite amazina yabyo menshi cyane ubwo mbizanye nko mu Rwanda dukoresha aho ngaho bakoresha amavuta ya samuri y'inka gusa ya samuri hariho ibyo bakoresha amavuta ya samuri nariya biva mu mata byose nshobora kubikora ndabizi byose hariho ibintu nakura mu mata ugasanga ari ibiryo
Ite byinshi nkora mfite igikoresho nakora mfite igishoro nakora nkabaho neza murakoze cyane turabashimiye namwe murakoze kudusura murakoze cyane mudusurize Kagame uti nyamuneka simbizi navuze nkunda gukora isuku nta kindi nge ntibazampambe mu bidafuse ni kayangira hari niko nabyanditse ntibazampambe mu bidafuse sinshobora kurya ku gitanda kitameze neza ahubwo ni uko nabuze udufaranga amafaranga rero y'abasaza nayo biyakiye umusubirize Kagame tumwongere amashyi tuduhe amashyi yabahaye umusaza w'imyaka 108 none muntangize neza umwaka w'ijana n'icyenda muntangize neza wowe shefu kariya mwe babitiri abanyamakuru umunyamakuru witwa nde witwa Theoneste Theoneste turi kumwe arabamenyesha uko meze n'uko nteye ababwiye nibyo namugejejeho namwe kandi murakoze mudusuhurize shefu Kagame umuze aka kagofero kawe kamaranye imyaka ingahe imaze igihe nayoherezwa n'umukobwa mfite izindi nari mfite izindi nyinshi hariho n'izo abapadiri badukanye nigeze kuhanya nabo ntabwo ari kujya ugakuramo ntabwo ujya ugakuramo no kada no kuryama singakura kubera iki ndaryama mu mutwe hakazamo imbeho ni ubwa mbere ngiye nkubonye ufite utambaye ingofero njyewe ntabwo njya inkura ingofero kereka mbonye ubutegetsi abagore b'abategetsi nkamwe tubakurira n'ingofero abategetsi nkamwe ntabwo wambuke turawufite turawufite kereka abantu batagiye